Banyarwanda kazi mbaje kubasuhuza bibaye ngombwa kunza ahangaha kugira ngo mbagaragaze igitekerezo cyanjye n'uko nafashe amagambo rutwitsi yavuzwe n'umugore ngo yitwa Marie Grace Uwera Marie Grace Umurerwa wa muri Amerika. Uyu mugore ubundi sinkunda gutukana, ntabwo biri mu muco wanjye, nta nubwo ari uko narezwe, ariko uyu mugore namwita inkunguzi. Inkunguzi yikunguriye ivuga ariya magambo, inkunguzi kandi yakunguriye Abanyarwanda. Imvuga Abanyarwanda ni Abanyarwanda bose, ari Abahutu ari Abatutsi. Inkunkubutsi yaraje iti Abahutu ni imbwa, twabakoronije imyaka 100 n'ubu turacyabakoroniza. Aya magambo rutwitsire udasesenguye neza nayo gucana umuriro nk'uko wabimenyereye, nk'uko Ruterimana yavuze ko babanje gucengeza abahungu be ngo mu maserire hirya no hino mu Rwanda kugira ngo bakore ibyaha bice Abatutsi bene wabo, noneho abyegeke kuri Perezida Habyarimana. None uyu mugore aya magambo avuga ntabwo ari ayibwite, ni amagambo yatumwe n'abategetsi b'u Rwanda ba FPR. Kubera iki mbivuga? Icya mbere, yavugiye ku iradiyo y'igihugu, Radiyo Rwanda. Akimara kuyavuga, abantu benshi twese kumwe tugwa mu kantu, ariko nta muvugizi wa wundi ngo mukuru ararindagira urindagira he simbizi, cyangwa se ngo yurande makoro bavuga ngo nta bavugiza guverinoma, abo bantu bacoke ntacyo bavuze ngo banyumuze aya magambo, bitandukanye n'ayo magambo ye mu izina rya leta bavugira. Shwida baruciye bararumira, nayo baruciye bakarumira. Rero ni ukuvuga ko uyu mugore ibyo avuga ari politiki iriho mu gihugu. Yewe na wa mugabo wiriwe yisaranga ngo ni Bizimana ngo Jean Damascene ngo bita ngo mini ubumwe, nawe yaruciye ararumira. Niba aribyo bitabaye, ni ukuvuga ko uyu mugore ntabwo ari wenyine aravuga ibyo yatumwe cyangwa aravuga ibyazi. Aya magambo rero agamije iki? Agamije kurakaza Abahutu. Abahutu barakare kandi koko barakaye, nibyo bakwiye kurakara, ariko ndabasaba kwifata. Aya magambo ni kubarakaza ngo murakare, mutangire mwadukire Abatutsi, muteme cyangwa mwice ngo bakonje imyaka 400. Oya, mu Kinyarwanda ndavuga ngo iry'umujinya ntiryica. Mwihangane, mushire mu mutima, ariko mu minsi mike Imana irabacungura. Mureke gukora amakosa atewe n'izi nkotsa ngo iho ngo mugiye gukwadukira abantu umuteme mugire umuteye cyangwa mwice. Oya, ibyo bwose ndabibabujije, nyaboneka mwifate. Ibi bibaye mu gihe avuga ko mu Rwanda intsinzi iri hafi ku butegetsi bugiye guhinduka. Ubu rero barashakisha uburyo bwose bateranya amoko kugira ngo habe akaduruvayo. Noneho bagende nk'uko banyuze kwiriza, bagende imbere y'amahanga bati nimurebe ba bantu twarababwiye ko ari babi, twabwiye ko atari abantu, nimurebe mu gihe kwa butegetsi, ariko baratumara. Ibi ntuza provokasiyo nk'izi ngizi muzitegure ko zigomba kubaho. Bagomba gushakisha uburyo bwose batuma iyo kijya mu murongo, noneho bakagira babitwerera, noneho bakerekana ko mbese ngo ari abere, ko barenganye, ko igihugu bari bagifite, ko batagira iyo bajya, ko n'ubundi barashira. Niyo mpamvu mbwira abantu ngo bitondere amagambo. Ikindi, Batutsi b'u Rwanda, mugomba kwitandukanya n'uyu mugore, mugomba kwitandukanya n'iyi nkotsa, mugomba kwitandukanya n'iyi nkunguzi.
Ringo ntabwo ari umututsi kazi rwose dinya abatutsi abatutsi turabizi hari abo twabanye nabo twasabanye nabo uyu muntu nyuma y'amagambo witwa Mukankusi Charlotte yavuze navuga ko ngo urupfu rw'abahutu impfu zaho tubuzita mureba uyu nawe araje ati murimbwa mwese murimbwa ntabwo imbwa yavamo inka mungi gusi uyu mugore cyo nabwira ngo ajyane muri Amerika uyu mugore amagambo avuze agomba kuyakurikiranwaho niba ajya munsi y'inyanja aba akazamukorayo akaza kuyasobanura aya magambo arutayo bareze Mugesera aya magambo ni mabi cyane sinzi nawe uyu mugore yagezeho akayashyira mu kayunguruzo akumva ibibi bw'amagambo yavuze sinzi niba n'abamugira inama niba ari na DMI yamutumye hajya ngo DMI ngo Director Military Intelligence nta intelligence mbonye aho ngaho ahubwo n'ubucucu ni Director Military Stupidity kuko gutuma umuntu kujya kuvuga ibintu nk'ibi ngo ni uko ngo ari muri Amerika muri Amerika ni kontina yubahiriza uburenganzira bw'abantu kuzira kwisha muri Amerika ukagaragaza urwango rwawe wanga abantu ngo wenze amashirika ahubwo niwe wenze amashirika y'ubugome y'urwangano ry'ubugizi bwa nabi niwe wayonse wishyira ku bandi wa mudamu we nongere nkubwire uri inkunguzi uri kunguriye ukunguriye n'abana bawe ukunguriye n'ubwoko bwawe ariko ndasaba abatutsi kwitandukanya nawe kuko turabizi abatutsi harimo abatutsi b'imfura rwose harimo abatutsi rwose b'inyangamugayo bariho abo rero n'udusaba ngo bavuge uyu muntu bamwamagane dufatanye twese kumwamagana kuko uyu muntu ntabwiye no kubona muri sosiyete rero ko kumujyana muri zuha ahandi bafungira inyamaswa akaba ariho akabana nazo kuko uyu ntabwo ari umuntu ikindi ndagaruke kuri leta aya magambo avugiye ku iradiyo y'igihugu kivuga ko iyo radiyo y'igihugu ikurikiza umurongo wa politiki ishyizweho na leta y'icyo gihugu iyo bigirwa kuri radiyo prive y'umuntu ku giti byari kugira ingano ariko yavugiye ku iradiyo y'igihugu radiyo rwanda ni mpamvu leta y'u rwanda ifite inshingano zo kuvuguruza umugore cyangwa ikamushakira ibihano nitabikora ni ukuvuga ko aya magambo izaba yayamutumye ariko nayo ntiriwe ntiraye mu minsi mike irabigiye aba bose ibi byose bigira bazagira icyo kwibazwa kuko umuntu wishimira kumena amaraso y'abantu y'abandi akishimira guteranya amoko akishimira guteranya uturere uwo muntu ntabwo tumushaka mu rwanda twifuza mu minsi iri imbere ikindi uyu munyamakuru wakoraga muri radiyo rwanda ubundi umunyamakuru ni umuntu ushishoza ni umuntu ushyira mu gaciro igihe abonaga uyu mugore atangiye gutana atangiye kuvuga ibitakaragasi nk'ibi ngibi yagomba guhita amwambura ijambo akamuhagarika ntabyo yakoze mu yandi magambo uyu munyamakuru yabuze inshingano ze ntabwo azikurikije ku munyamakuru w'undi ni umuntu ureba kandi utabogamye uyu urerekanye santima ze kuko umugore yamubwiraga ibyo ashaka kumva niyo mpamvu nongere ngaruke kuri leta y'u rwanda yari ikwiye guhaguruka uyu munyamakuru ntiyongeye kugira ijambo muri radiyo y'u rwanda byaba na ngombwa akirukanwa ndetse nawe agafungwa niko bimeze ibi bintu tugomba kubica niba dushaka u rwanda rwiza u rwanda twese twishyira tukizana abahutu abatutsi abatwa ibi bintu abantu nk'aba ngaba nta mwanya bagomba kubona murakoze abanyarwanda kazi.